Toto niwe wigishaga abanyeshuri. Coup franc nziza ya Kiyovu Sport. Mutenzi yakabaye iri bakamupasa. Kurusha mu bigaragara cyane kurusha Gorilla. Kiyovu Sport iri hejuru rwose, iri kurusha Gorilla. Kiyovu yacu, Kiyovu yacu, twitabarize abashinzwe umutekano w'igihugu cyacu. Kiyovu irarimbutse. Mutabare. Imbwa gicucu. Deregite. Bakina neza. Attention, arbitre. Coup franc nanone ya Kiyovu Sport. Yarahagaze nawe. Hari umuntu wawukoze. Edi. Eh? Ngo ntiyazaze, ngo ntiyamvuye abanza zose. Yibaze. Mwazize amatiku. Buriya se aramuha uko wamaze kumufata. Yowe. Direct iyo utinze birapfa. Yego sha. Oh. Reba barawuhuza. Mudutabare. Umugore. Tujye. Shyira imbere. Epfo aramuraririza, yabonye ndi hagati ra.